Nubwo amafaranga yanjye warangiza ngo ntabwo wakwemera ngo keretse utwaye indaya. Yesu! Bwira imiryango babika amafaranga menshi bazabajije isanduku bitabagoye. Kusema magambo yose n'iki pastor warekeye aho ngaho. Icyo nangira umutindo umukiza amaso ze akayegukanurira. Yesu! Ibyo ubonye na gatonyanga mu nyanja igihe budashaka guhindukira. Okay nyirwe nta kundi. Ubwo ndiwe nimbwe idakinjiye nyine. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.